Murakoze cyane. Icyo nabanzirizaho uyu munsi twagize inama twise dialogo, ni ukuvuga ngo ni ibiganiro ku bijyanye n'impinduka mu bijyanye n'iby'amatora, imikorere y'amatora cyangwa se ibyongereza y'amatora mu Rwanda. Ko cyane cyane twabigarutseho n'ubushize mu gihe gishize, ariko na n'ubu ko tugereye amatora y'inzego z'ibanze, kandi nk'uko mubizi mu myaka ibiri n'igice cyangwa se ibiri iri imbere tuzaba tugeze mu matora y'abadepite, ndetse mu myaka itatu azaba ageze amatora y'abaperezida wa Repubulika. Tuvuga ati ni byiza yuko twongeye tukabisubiramo tukareba ibinoze ni ibihe, bikiriye kunozwa ni ibihe, bitameze neza ni ibihe, kugira ngo tubinonosore neza. Noneho mu byo tumaze kugeraho, ntabwo turasoza, ariko byo tumaze kugeraho tugaragaza yuko tutangiye ku matora y'inzego z'ibanze, twumva ko hari ibigomba guhinduka n'ubundi nk'uko twari twabisabye n'ubushize. Turifuza yuko amatora y'inzego y'ibanze azajya aba nyine ashingiye ku mitwe ya politiki, atari ugushingira ku muntu ku giti cyiwe, kuko nk'uko twabigaragaje n'ubushize abantu bitoza ku giti cyabo, ariko bikarangira n'ubundi babaye imitwe ya politiki runaka, kandi bakanayihagararira no mu nzego batorewemo, ari iz'akarere, ari ku murenge, ari n'ahandi hose. Bavuga ati ibyiza bisobanuke bibe noneho imitwe ya politiki. Ariko noneho ikintu twongeyeho gishasha ni iki? Ni uko mu itegeko rigenga amatora cyangwa se amabwiriza hiyongeramo akantu yuko nk'uko dufite itegeko rivuga yuko mu nzego zose zatowe hagomba kubamo 30% y'abagore. Tuvuga yuko nibura mu nzego zose zatowe nibura hagomba kubamo imitwe ya politiki yose itandukanye, tuvuge niyo twavuga 30%, kugira ngo bifashe yuko imitwe ya politiki itegeko nshinga ryemera yuko turi mu gihugu kiyobora ku mitwe ishishingiye ku mitwe ya politiki itandukanye, icyo bita matipatisme mu Gifaransa, niko itegeko nshinga rivuga. Niba iyo matipatisme kandi ikaba ishyigikiwe na politiki y'igihugu yashyizeho urwego rw'igihugu ndibona bitekerezo n'imitwe ya politiki, iyo bita forum y'imitwe ya politiki, aho n'ubundi ihurira ikaganira. Tuvuga ati ibi bintu bimanuka noneho bijye no mu bikorwa, hariho itegeko rivuga yuko iyo mitwe ya politiki izajya ihagararirwa ari mu njyanama z'utugari, njyanama z'imirenge, njyanama z'uturere, hose imitwe ya politiki ibe yagaragaje, ariko bishingiye ku itegeko noneho, kugira ngo nibura byo bifashe ko ya mitwe ya politiki ukuntu yemewe yose, ukuntu ufite no ku rwego rw'igihugu yahihurira, noneho n'ubu hasi naho bya bitekerezo byabo bizajya bigaragara no mu njyanama z'imirenge, z'utugari, z'uturere, aho hose, kugira ngo demokarasi ya yindi dushingiye mu itegeko nshinga matipatisme ishobore kuba yashinga imizi. Iyo ni ibintu bibiri by'ibanze cyane. Ariko n'ikindi ni ugusaba abayobozi b'inzego z'ibanze batowe, niyo baba batowe bavuye mu mitwe ya politiki itandukanye, ariko bazajya bashyira inyungu z'igihugu imbere, z'abaturage imbere, be gushyira inyungu z'imitwe ya politiki. Nubwo twashyigikiye yuko imitwe ya politiki itorwa, ariko nibatorwa be gushyira inyungu z'imitwe ya politiki yabo imbere, ahubwo bashyira inyungu z'abaturage imbere. Nubwo iyo ni ibintu bitatu ku nzego z'ibanze. Noneho ku matora y'abadepite niho warumbajije, aho naho turavuga ati itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda rikorwa mu 2003 bashingiye yuko kugira ngo ishyaka rya politiki, umutwe wa politiki winjire mu nteko, kuko ifite nibura 5% y'amajwi. Icyo gihe 5% harimo abadepite batatu. Noneho bavuga ko n'umukanda indepanda nawe agomba kugira 5%. Nk'uko mubibona kuva icyo gihe itegeko nshinga ryajyaho, nta mukanda indepanda n'umwe wari winjira mu nteko. Baragerageje benshi cyane, byarabananiye. Bavuga ati bigaragara yuko n'ibitegeko bishobora kubahirizwa, ni ukuvuga ngo riba ryananiranye. Igisabwa ni iki? Ni uko tubihindura. Tuhindure cya mbere ni uko abakanda indepanda tuyemera bave kuri 5% bagere kuri 2%. Icyo gihe niba mu by'ukuri icyifuzo cy'uko twifuza ko n'abakandida ndipanda bakwinjira mu nteko, ntitubikore kimwe n'imitwe ya politiki, kuko ntabwo bizashoboka ko imyaka 10 irarenze byarananiranye, bamanuke bive kuri 5% bibe 2%. Noneho ikindi nk'uko bigaragara, nkatwe ishyaka ryacu ryabonye 5%, ariko twari tuzi ko tuzaba dufite nibura abadepite batatu, birangiye tubonye 2, bivuga yuko ntabwo bikishoboka nyine 5%. Impamvu itakishoboka ni uko abaturage batoraga muri 2003 bari 4,000,000 cyangwa hasi yayo, ubu ejo bundi bari kugira hafi muri 8,000,000 abatoye ejo bundi mu matora y'ubushize, bivuga yuko bikubye 2 abatora, ndetse na population muri rusange nayo yarikubye. Turi kuri 12 ngo twari turi kuri miliyoni zirindwi gutyo nyine zarikubye. Tukavuga ati noneho ikintu cyafasha kugira ngo abanyarwanda babe represente neza, ni uko nibura n'umubare w'abatorwa w'abadepite nabo wakwiyongera mu ntego. Urumva abantu bashyizeho abadepite 80 muri 2003 bavuga ko nibura 5% ni ukwinjira. Noneho ubu mubaze vuba imyaka, ndumva imaze kugira hafi 20 cyangwa se hafi yaho imaze kurenga. Ni ukuvuga ngo turifuza n'uko n'uwo mubare wakwiyongera w'abadepite nibura abakeya baba nk'ijana. Turavuga ati ntabwo tuvuze ngo bikube 2 kuko abaturage bikubiye 2, kubera ko tuvuga ati mibi hari ikibazo cy'umutungo cy'ingengo y'imari y'igihugu,
ishobora kuba idahagije neza ntabwo twa tuvuye ngo dukube kabiri ariko nibura habigire ikintu cyongera kugira ngo n'abadepute n'abaturage bose babaye represent impamvu nuko tubona yuko gatanu ku ijana cyangwa se abadepute 80 ntabwo mu byukuri bahagarariye abanyarwanda bose miliyoni ziriya zose ari 12 ariko zitora ari 8 so ni bitegezo dutanze turimo gutanga ariko tukomeza no gutanga nuko no mu komisiyo y'igihugu y'amatora najyo mu byukuri ikeneye kuba representative ari abantu bose imico ya politiki yose ikayibonamo kuko nkuko mubibona kugeza kuri umunota twarabivuze kenshi cyane ariko ntabwo imico ya politiki yibonamo muri komisiyo y'igihugu y'amatora bivuga yuko ntabwo tugira uruhare ari gushaka ayo mategeko ntugira uruhare no kumenya uko bikorwa mu kubara amajwi mu aseseri ibiki byose tuba tumeze nk'aho tubaye n'imitabije ni ukwicira urabyumva ngira ngo rero twagombye kuba tufitemo natwe uruhare kandi twarabivuze ariko ntabwo bashoboye kubyumva tukabisaba noneho turakomeza tubisaba kugira ngo byubahirizwe kuko niba imitwe ya politiki yemerewe mu gihugu turayizi ni 11 ntabwo ari myinshi cyane igira ijambo igira uruhare muri komisiyo y'igihugu y'amatora nayo ihagarirwe mu bakomiseri mu baseseri mu bandi bose tugiramo ijambo ndetse n'abanyamakuru twavuze ko ubushize twifuza ko abanyamakuru bemererwa kuzajya batanga amakuru ahandi aho birimo kubera amajwi arimo kubarirwa kuko murabizi yuko ubu itegeko riteganya yuko umunyamakuru atagomba atangaza amakuru ayo batangarije ku rwego rw'akarere ayo bamaze gutangaza niyo atangaza ni ukuvuga ngo ntabwo afite uburenganzira bwo gutangaza ibyo yabonye atangaza ibyo yabwiwe murumva icyo kintu ntabwo gitanga uburenganzira bwa freedom of media cyangwa bwa uburenganzira bw'itangazamakuru uburenganzira bwo kwisanzura niba wageze gasabo ukabona ukuntu bimeze abatoye bangahe ushobora kubivuga none akavuga iby'akarongi none n'abantu bakafata eti hariya yabonye 15 hariya yabonye eti buriya bazamuze ariko ni ugutegereza gusa ibyo bavuze urumva icyo gihe tubona ko amakuru ntabwo ari n'ubundi uhari n'ubundi baba bitangaza hariya nabo n'ubundi baba bari ku bisema toro ariko none ukemererwa kubivuga niwe gutegereza ngo uzatangaza ibigeze ku rwego rw'akarere nduva ni mu bitekerezo bimwe turimo gutanga kugira ngo ibintu bibe byiza kurushaho tugaruka mu ifite ihuriro se ry'imitwe ya politiki ibitekerezo byanyu byarigeze cyangwa biracyari byanyu si byose tuvuge nka cyane ari byo watubwiye ko bimwe byagezeyo ariko hariho cyane cyane bimuzanye ubu ngubu kuzamura umubare w'abadepite nk'ibyo mumaze kubiganira mu ni ukuvuga ngo twatangiye nyine dialogue twayitangiye uyu munsi ndetse tuzakomeza tuyikore ariko kandi hari n'ikindi kintu twari tuvuze gikomeye cyane kijyanye no gusarangana n'ubutegetsi nabyo biri mu itegeko nshinga twari tuvuze yuko iriya ngingo ya 62 iri mu itegeko nshinga turabona yuko ikwiye itegeko ryihariye kugira ngo risobanura neza ukuntu izajya ishyirwa mu bikorwa ibyo twavuze ko nabyo turi bubisabe kugira ngo nayo ishobore kuba yashobora mu bikorwa ariko nk'ibyo byose bimwe twabyandikiye forumu mu gihe gishize twasaba ko tubiganiraho nk'ibintu bijyanye no kuba imitwe ya politiki yabona amafaranga mu kwiyamamaza muri forumu ntabwo bemeye ko tubiganiraho ariko ntabwo bitubuza ko na n'ubu tuzongera tubaganirize tubabwire dufite ibitekerezo twitwaze tubiganireho ariko kandi ntabwo ari forumu gusa n'inzego zose z'igihugu zose tuzajya tuzibwira kutuziganirizaho ibisaba amategeko tuzagira uruhare mu kuyashyiraho nta gihugu kitagira referanse muri politiki nta gihugu kitagira referanse etazi nini igihugu kenshi na kenshi bagifataho kuba ari referanse kubera stabilite politiki na constitution yubahwa kandi aba membre du congrès kenshi na kenshi ntabwo bahinduka kandi population yabo irazamuka none se ibyo mushaka kugeraho hari ibihugu mwarebye mugerageza kwigereranya nabyo cyane rwose cyane cyose tushingiye kuri leta y'unze ubumwe bw'amerika wavugaga buriya nabo bashingira ku mubare w'abaturage ntabwo buri za leta zigize leta y'unze ubumwe z'amerika zigira abadepite bangana nka california igira benshi cyane kuko ifite abaturage benshi cyane za utah zifite bakeya zikagira bakeya gutyo zigenda zitandukana za ziriya za vermont zandi zose ntabwo zinganya hari izigira abadepite nibura nk'icumi hari izigira 20 hari izigira 2 hari izigira 1 zose bitewe n'umubare w'abaturage rero tukavuga note bafite manda yabo murabizi ko baturera manda y'imyaka 4 nyine hari itegeko riteganya yuko kubera ko bafite abaturage benshi bangana gutya bo babona abadepite benshi kubera ko bafite abaturage benshi abafite bakeya bakabona bakeya so ni population nyine natwe dushinge twavuga ati population y'u Rwanda abaturage b'u Rwanda 2003 abari bahari ntabwo aribo bahari ubu itegeko nshinga ryakoze 2003 rikavuga 2005 ntabwo rigeze rivugurura imibare ya representativite ni ukuvuga abahagarariraga abaturage 2003 nibo bakibahagararira 2021 muri 2021 ni ukuvuga ngo imyaka imaze kwikuba irenze
cumi n'inga hafi makumyabiri. None twavuga ati niba bari miliyoni enye zitora bibiri na gatatu. Ubu zimaze kugera hafi miliyoni umunani. Urumva bikubye kabiri. Nabyo bigomba kwikuba ntabwo tuvuze kabiri ariko byiyongera bitewe n'ubushobozi bw'igihugu. Ariko urebye noneho ikindi gihugu twareberaho cy'abaturanye nko mu Buganda. Nabo kubera ko bagize abaturage benshi cyane bariyongereye. Nabo bafashe umwanzuro wo kongera abagize inteko ishinga amategeko kugira ngo abaturage bose bashobore ko bahagararirwa. Mbese ubu muri inteko irimo kurahira ubu nuva bageze hafi muri 500. Batangiye ari muri 200 bagiye biyongera kuko bitewe n'abaturage ukuntu biyongera. Natwe ntabwo twaba statike tuvuge ngo birakomeza gutyo kandi abaturage barimo kwiyongera. Bivuga yuko nabo bose baba bahagarariwe neza. Ese umushahara w'umudepite mu Rwanda ungana gute? Ese wo muri Kenya igihugu bavuga ko gifite ibijyanye n'umushahara hari itegeko ntabwo ari ibanga ibijyanye n'umushahara w'abadepite hari itegeko ribisobanura riri publique ariko muri Kenya ni menshi cyane kuko nabo bafite umutungo w'igihugu munini cyane kurushaho mu Rwanda bavuga ko ari bo ba mbere mu isi bari muri East Africa kuko bafite byinshi ndumva bageze mu bihumbi cumi by'amadolari muri Kenya nko mu Rwanda se ntabwo biragera mu bihumbi bibiri reka tubaze n'abandi muzehe dr reka ko mwifuza ko byibuze umubare w'abadepite wazamuka kugera byibuze ku ijana ariko hari abanyamuryango banyu bagaragaje nk'imbogamizi bavuga ko byaba ikibazo ku baturage bafite kongererwa imisoro kugira ngo babone uburyo bahembwa uyu munyamuryango nyine twa turi muri dialogo mwasanze turi muri dialogo nyine twa tukiganira twa tukimo kuganira tubatanga ibitekerezo ari umunyamuryango bigaragaje ati se by'imisoro ariko ntitwagaragaje yuko umusoro watangagwa abadepite abaturage bashoboraga kubona umusoro uhemba abadepite 83% barikubye nuvuga ngo umusoro w'igihugu ugiye hariya muri minikofini ukabaza bije y'ingengo y'imari y'igihugu ya 2023 nta bingana n'iya 2010 n'iya 2017 n'iya 2021 ubu tugeze muri miliyari triyari urabyumva ngira ngo ni ukuvuga ngo byariyongereye so ntabwo ari ukuvuga ngo abaturage babaye benshi ntabwo ari umutwaro wiyongereye ku baturage ahubwo abaturage ntabwo bahagarariwe kuko bo babaye benshi kurusha abari bahari 2023 nuva igitekerezo twakiganireho rwose kijyanye na n'izo mpungenge z'uko bishobora kongera umusoro ntabwo umusoro ushobora kwiyongera kubera ko abari bahagarariwe icyo gihe bashoboraga guhemba 80% none ubu abaturage bariyongereye cyane babatoye ni benshi cyane kurusha abo bahemba nk'uko byari bibazwa kukiragisha icyo twakwibaza ipati iramutse igize abo badepite biyongera kuba yari ifite mu ndege ishinga itegeko byamariye icy'abaturage ni kimwe nize imbaraga mwamungutse bijyanaye n'uko mwabimuhagaze ubu ngubu ntabwo ari ikibazo cya Green Party ni ikibazo turimo kuvuga cyo guhagararira abanyarwanda ntabwo ari ikibazo cya Green Party ni ikibazo turimo kuvuga ngo amatora mu Rwanda ni iki cyahinduka kugira ngo abe meza kurushaho nuko twumva yuko hari ibigomba guhinduka Green Party yego byansiri izabyungukiramo ariko n'indi mitwe ya politiki izabyungukiramo yose mitwe ya politiki ijya mu matora izabyungukiramo ni ukuvuga ngo abanyarwanda bahagararirwe neza ni ukuvuga ngo niba muri bitekerezo bindi bitandukanye abantu bashobora kuvuga ati niba buri karere kabe kabamo nk'abadepite niba nka bane cyangwa batanu cyangwa bangahe ni ukuvuga ngo icyo gihe abaturage benshi cyane bagirwaho kurushaho uko biba bimeze kandi ibitekerezo byabo byahagararirwa kurushaho kandi bikajya no mu wa mwuka mwiza wa wundi bavuga gutangira ubutegetsi kuko icyo kintu cyo gusangira ubutegetsi ni cyo kintu cyazanye mu bimwe mu marorero twagize muri iki gihugu kuko habayeho imyuka mibi abagundira ubutegetsi badashaka gusangira bivamo kwica bivamo na jenoside muri byose n'ibindi bibi cyane murabizi cyane ni ukuvuga ngo ko abantu bashobora imitwe ya politiki abanyapolitiki bashobora gusangira ubutegetsi bigabanya imyuka mibi bigabanya intambara ndetse bikabaha amajyambere arambye n'umutekano urambye ku gihugu nuva nicyo kintu nyamukuru cyane kuko hari abavuga ngo demokarasi ngo irahenze abavuga ngo demokarasi irahenze ngo imisoro irahenze none se intambara yo ntihenze ingaruka z'intambara ni muzizi ese murabyumva ngira ngo ni ukuvuga ngo demokarasi ntabwo ihenze ahubwo hari ibindi birehenze kurushaho so tushize imbaraga muri demokarasi twaba tugize umutekano urambye n'amahoro arambye kunjishe hari ibyifuzo mwifuje ariko we hari ibyo wagaragaje nk'imbogamizi wagaragaje ko hongerewe umubare w'abadepite bishobora gusa nk'aho bihindura ikintu cyane cyane ku mibereho y'abaturage mwasa nk'aho mubitubwira urakoze ubundi abadepite impamvu bajyaho mu gihugu kigendera kuri demokarasi icyo ari cyo cyose baba bashinzwe kureba inyungu z'abaturage kugira ngo imibereho yabo izamuke hamwe n'iterambere ry'igihugu ariko iyo ugiye kugira ngo ugere ku mibereho myiza ugomba no kureba niba nta kiguzi bizagusaba icyo kiguzi rero akenshi igihugu ibihugu ibyo ari byo byose bibeshwaho n'imisoro iva mu baturage rero mu bijyanye no kongera inzego izo ari zo zose mu buyobozi bw'igihugu
ugomba kubanza ugakora imibare ukamenya niba nta impact nta ngaruka bishobora kuzagira zaba umutwaro ku bene gihugu kandi ayo waragiriyeho kuyobora nk'ishyaka rero rya politique Green Party Democratic Green Party or in Rwanda tugomba ibi byose turabireba kongera abadepite birashoboka ariko tuzanabikora tubanje gukora imibare itagira ingaruka ku banyarwanda kuko niho twashyiriyeho ishyaka ngo tubashe kubavugira dukosora iby'ishyaka riri ku butegetsi riba ritabashije gukora neza ngo bamererwe neza mubona ari izihe ingorane umubare w'abadepite wongerewe ingorane byatera abaturage ingorane nigeze kuzikomezaho mu kanya ni ukuvuga ngo niba bahembaga abantu 80 umwe umuhemba miliyoni imwe ngo urumva ni miliyoni 80 zisohoka buri kwezi niwongeraho abantu 20 ubwo urumva amafaranga azazamuka ujye kuyasaba abaturage mu misoro abaturage bariyongereye barasora ariko ayo mafaranga ku bwanjye nk'umunyapolitike njyewe wumva ko nabanza kureba inyungu z'umuturage nabanza kunoza imibereho yabo ahubwo ngakora ku buryo amashyaka ahubwo yose ahabwa ububasha bwo kuba yagira abadepite mu nteko ishinga amategeko kugira ngo baba badepite baturutse mu mitwe ya politiki itandukanye babashe kuvugira n'abaturage batari no mu yindi mitwe ya politiki ese ko dufite ihuriro ry'amashyaka ya politiki mu Rwanda mwaganiriye nabo cyangwa n'ibitekerezo mu gitangira kuzana ubu ngubu ibintu byose bigira itangiriro ubu ngubu turi mu nama nyunguranabitekerezo ni igitekerezo tutangiye kuganiraho nitumara kukinonosora neza birumvikana ko tuzakiganiraho na bagenzi bacu bo mu ihuriro ry'imitwe ya politiki kuko ubuzima bwa politiki tureba ni ubw'inyungu z'abanyarwanda bose